Kongere rero kubasuza mu izina ry'Uwiteka Imana yacu, Uwiteka bahire. Mbere ya byose tubanze dusenga Imana yacu. Uwiteka Nyiringabo, turagushimiye kubw'uko wakomeje kutubana, ukaba waraturemye, ariko ugakomeza no gusigasira ubugingo bwacu, uhabwa icyubahiro. Utubabarira ibyaha byacu, utwambika imbaraga yo guhangana n'ibihe duhagazemo, utwambika imbaraga yo gushobora ibyo wategetse, kandi ukomeze kuturinda ishyano n'akaga ndetse n'imivumo yokamye isi bitewe n'uko abayituye bakomeze kukuzambiriza. Ukomeze kubana natwe twese, utuyobore inzira y'ukuri, kandi utwambike imbaraga yo kuyigenderamo. Byose bibe nk'uko ushaka, mu izina rya Yesu, amen. Turagarutse rero muri bya biganiro byacu bigendanye n'iby'amagara mazima. Uwo muri kumwe nk'uko musanzwe muyimenyereye ni Diogene Bikorimana. Ngo rero nk'abandi umuvugabutumwa umugorozi, ariko kubera ko ubutumwa bwiza buheruka, twishingikirije kuri Matayo igice cya 10 umurongo wa 5 kugera kwa 8, ndetse n'ahandi henshi andi masomo menshi ya Bibiliya atugaragariza ko ubutumwa bwiza bwo gukiza imitima bukwiriye kugendana n'ubutumwa bwiza bwo gukiza imibiri, roho nzima igatura mu mubiri muzima. Niko ihame ry'ubutumwa bwiza ridutegeka. Niyo mpamvu rero dukunda kwibanda no kwigisha abantu ibirebana n'iby'amagara mazima. Niko Uwiteka yadutegetse. Ndetse iyo dusomye Bibiliya, nk'ubu ngubu tuzirikana ko turi mu gihe giheruka cya 7, igihe cy'impanda ya 7 ku musozo wayo, kandi tubwirwa ko twahanuriwe ko ari igihe cy'imibabaro itarigeze kubaho uhereye igihe amahanga yabereyeho. Ku bakunda gusoma ubwo muzabisoma muri Daniyeli igice cya 7 umurongo wa 1. Ni igihe cy'imibabaro itarigeze ibaho uhereye igihe isi yabereyeho. Ubwo rero kubera ko hari igihe cy'imibabaro, muzasoma imwe muri iyo mibabaro nko mu gutegeka kwa 2 igice cya 28 uhereye ku murongo wa 15, aho dusanga urutonde rw'imivumo igomba kuremerera isi bitewe n'uko isi yanyuranyije n'amategeko y'Uwiteka. Muzanabisoma mu Barewi igice cya 26 uhereye ku murongo wa 14, ingaruka zo kutitondera amategeko y'Imana. Ndetse iyo dusomye hano nko mu kuva igice cya 23 uhereye nko ku murongo wa 20, tuhasanga amagambo arimo imigisha n'imivumo ikomeye cyane ku bantu babubahiriza amategeko y'Imana, bayubaha, bayigandukira, noneho bakamenya n'amategeko y'ibyaremwe, amategeko agenga ibyaremwe, bakamenya n'uko babikoresha neza, maze ikabinyuriramo, ikabikoreramo, ikaturinda indwara, igakiza n'abarwayi. Aho haravuga ngo kuva 23 uhereye ku murongo wa 20, dore ndatuma marayika imbere yawe akurindire mu nzira kujyanaho nakwiteguriye. Mu mwitondeho, mu mwumvire, nimukamugomere kuko atazababarira ibicumuro byanyu, kuko izina ryanjye riri muri we. Ariko n'umwumvira by'ukuri ugakora ibyo nzavuga byose, nanjye nzaba umwanzi w'abanzi bawe n'umubisha w'ababisha bawe. Kuko marayika wanjye azakujya imbere akakujyana mu Bamori n'Abaheti n'Abaferizi n'Abanyakanani n'Abahivi n'Abayebusi, maze ukabarimbura. 24, ntuzikubita imbere y'Imana zabo, ntuzazikorere kandi ntuzagenze nkabo, ahubwo uzarimbure rwose, utembagaze inkingi z'amabuye bubatse. Kandi muzakorera Uwiteka Imana yanyu, nayo izaha umugisha umutsima wawe n'amazi yawe, kandi nzakura indwara hagati muri mwe. Mwumve uyu murongo, ni nawo nashakaga cyane cyane. Umurongo wa 25, igice cya 23 cyo mu kuva muri Bibiliya yera. Baravuze ngo, kandi muzakorera Uwiteka Imana yanyu, nayo izaha umugisha umutsima wawe n'amazi yawe, ubwo ni ibyo kurya byawe n'ibinyobwa byawe. Iyo bavuze umutsima n'amazi. Kandi nzakura indwara hagati muri mwe. Ubwo rero uburyo bwo kuzikura hagati muri twe
nibwo turi kureba, nibwo turaza kureba n'ibikoresho by'ibiremwa byayo igomba kwifashisha izikura hagati muri twe. Umurongo wa 26. Mu gihugu cyawe nta uzavanamo inda, nta uzagumbaha, umubare w'iminsi yawe nzawusoza udakenyutse. Ubwo mu yandi magambo, nta bantu bazajya bapfa bakenyutse, bazajya basaza bagere mu zabukuru rwose. 27. Nzohereza igitinyiro cyanjye kikujya imbere, nirukana abantu uzageramo bose, ntume ababisha bawe bose baguha ibitugu. Ubwo rero mwumve ko muri makeya ibi ngibi tubisomye mu rwego rwo kutwereka ko Imana ngo iduha isezerano kwizakura indwara hagati muri twe. Yewe ngo nta uzavamo inda, ubwo izajya itwigisha ibituma inda zitavamo cyangwa se ibituma dutwita ku batatwitaga, ku batasamaga cyangwa se ku batabyaraga, ku bafite imyanya myibarukiro idakora neza ku buryo badashobora kubyara. Ubwo benshi bazakurizamo kubyara bitewe n'ubuhanga n'ubumenyi Imana izatwongerera ibinyurije mu butumwa bwiza. Maze noneho rero natwe baravuze ngo nta uzavanamo inda mu gihugu cyawe, nta uzagumbaha, ndetse ngo muzajya murangiza n'iminsi yanyu abantu be kujya bapfa bakenyutse. Ni ukuvuga ngo izatwigisha n'ibidutera kurama cyangwa se kuramba. Hejuru bari bavuze ku murongo wa 26 w'iki gice cya 23 cyo kuva ngo nzahumunga Imana izaha umugisha umutsima wacu n'amazi yacu, maze noneho iyuririreho ikure indwara hagati muri twe. Iyo dusomye igitabo cy'uburezi ku rupapuro rwacyo rw'111, niho hatubwira ibirebana n'icyigisho cya cumi. Ni mu cyigisho cya cumi, icyigisho cyitwa Imana mu byaremwe. Aha rero muri iki cyigisho cyo mu gitabo cy'uburezi, ni ku rupapuro rw'111 mu Gifaransa no mu Kinyarwanda, naho igitabo cy'Icyongereza ni page ya 99. Ni icyigisho cya cumi. Niho bavuze rero bari kuvuga ku birebana n'ibyaremwe, uko Imana ijya yigaragariza mu byaremwe. Baravuze ngo kuri buri cyaremwe cyose hagaragara ikimenyetso cy'ubumana. Ibyaremwe bihamya ko Imana iriho. Ubwenge butekereza iyo bwitegereje ubwiru n'ibitangaza biri mu isanzure ntibwabura kubibonamo gukora kw'imbaraga itagira iherezo. Imbaraga z'isi ubwayo sizo zituma itanga umusaruro cyangwa ngo ikomeze urugendo rwayo ruzenguruka izuba uko umwaka utashye. Ikiganza cy'utagaragara nicyo kiyobora imigendere y'imibumbe mu isanzure ry'ijuru. Ubuzima buri mu bwiru busabye buri mu byaremwe byose, mu biri mu cyaremwe cyose. Ubuzima atanga nibwo bushyikiye amasi atabarika anyanyagiye mu isanzure rigari, bukaba mu dusimba duto tutagaragara tugenda mu muyaga wo muki, bukabashisha amababa y'intashya kuguruka, bukagaburira ibyana by'ibikona bitaka, kandi nibwo butera uburabyo kubumkumbura bukazatanga imbuto. Iyo mbaraga ibeshaho ibyaremwe ni nayo ikorera mu muntu. Amategeko akomeye agenga inyenyeri n'utuntu duto tutagaragara ni nayo ayobora ubuzima bw'umuntu. Amategeko ayobora imikorere y'umutima agakwirakwiza ubuzima mu mubiri wose, ni nayo mategeko y'ubwenge bukomeye bw'Imana bugenga umutima nama. Mu Mana niho ubuzima bwose bukomoka. Imikorere myiza y'ubugingo ibonekera gusa mu kutanyuranya n'Imana. Iby'Imana yaremwe byose bihuriye kuri iri hame ry'uko ubuzima bukomezwa no kwakira ubugingo buva ku Mana, kandi bugakoreshwa mu bihuje n'ubushake bw'Umuremyi. Kwica amategeko y'Imana, yaba ay'impagarike, yaba ay'ubwenge n'ay'umwuka, ni ukunyuranya na gahunda y'ibiri mu isanzure, ni ukuzana amacakubiri, ni ukuzana ubugande ndetse no kurimbuka. Murumva rero ko ibyaremwe imbaraga ibikoreramo ari nayo mbaraga ikorera mu buzima bwacu. Imibiri yacu rero kugira ngo Imana iyitabare, niyo mpamvu yitabaza ibyaremwe, ari nabyo dukomeje kwigaho. Muri aka kanya rero nkaba ngira ngo twige ku kimera gikomeye cyane, ikimera nacyo cy'igitangaza kijya gikunda gukora ibitangaza mu buzima bw'umuntu. Ikimera bamwe benshi hirya n'ino ku isi bamaze kumenya, bamaze gusobanukirwa akamaro kacyo, nubwo hari n'abandi benshi nabo batarakimenya. Ni ikimera wenda
nkunda kubatera amatsiko, ariko noneho nkomeze nyabatere. Ni ikimera cyiza cyane gikora ku myanya itandukanye myinshi y'umubiri w'umuntu, by'umwihariko dushingiye kuri ririya somo ryo muri Bibiliya, aho batubwiye neza neza ngo hariya mu kuva igice cya 23, ariko by'umwihariko ku murongo wa 25 na 26, ngo Imana izakura indwara hagati muri twe, ngo kandi mu gihugu cyawe nta uzavanamo inda, nta uzagumbaha, n'ibindi n'ibindi. Hariya rero turibanda, muti turahibanda dute? Iki kimera tugiye kureba ni ikimera gikunda gufasha abantu mu birebana n'imikorere myiza y'ingingo zishinzwe imyororokere cyangwa se imyanya myibarukiro y'umubiri w'umuntu. Ubwo ni ukuvuga abantu batajya bakunda gushobora imibonano y'abashakanye, abantu wenda bikazamo ibibazo, ndetse n'ikibazo cy'imyororokere turaza kukibonaho, habagabo ku bagabo, haba no ku bagore. Kimwe mu bimera bikunze kubafasha cyane ni ibyitwa ginseng. Ginseng, wongere usubire muri fate neza, ni ikimera cyitwa ginseng. Ginseng rero akaba ari ikimera cyiza cyane kimaze gukwirakwira no kogera ku isi, cyabaye icyamamare bitewe n'ubushobozi bwacyo, ahanini mu birebana no gukoresha neza ubwonko ndetse no gukoresha neza imyanya myibarukiro. Ubwo rero byatumye iki kimera kimenyekana cyane. Turagere rero ngo tukiganireho, ubwo turavuga muri magufi birumvikana, kuko ntabwo twakirambura mu magambo arambuye ngo tubivemo. Ginseng, iri zina ry'iki kimera mu mvugo y'abahanga, ginseng yitwa panax. Panax ni inyuguti eshanu gusa. Panax, iri jambo panax ni ukuvuga izina rya ginseng, rikaba rikomoka mu rurimi rw'Ikigiriki, rikomoka mu rurimi rw'Ikigiriki, ariko rikaba rigizwe n'amagambo abiri. Agace kamwe ni pan, ko nababwiye ko ari panax. Panax, agace ka mbere k'iri jambo cyangwa se k'iri zina rya ginseng, pan, pan bikaba bisobanura byose. Pan, byose. Pan ni ijambo risobanura byose mu Kigiriki. Naho agace ka kabiri ni axos. Axos, inyuguti enye, axos. Kuko twabonye ko hari ijambo panax, akambere ni pan, pan, na, pan. Hanyuma noneho aka kabiri axos, byo bikaba bisobanura gukiza. Ubwo rero niba agace ka mbere kavuga byose, aka kabiri kagasobanura gukiza, ni ukuvuga ko iki kimera Abagiriki bakitaga cyangwa se bakita ikimera gikiza indwara zose. Mu by'ukuri ubwo babihereye ku bushobozi gifite mu birebana no gukiza indwara no kuzikingira, noneho rero bagiha akazina nakwita k'akabyiniriro kagendanye n'ibyo gikora. Baravuga ngo ni ikimera kivura indwara zose. Ginseng muri make, muri magufi, mu by'ukuri ginseng ikiza indwara nyinshi kandi gakingira nyinshi, ivura indwara nyinshi muri rusange. Tukaba rero tugira ngo tuzinyuranyuremo mu magambo nakwita ko ahinnye. Icya mbere, ndavuga byinshi, rutonde rurerure rwose, mu rutegera amatwi pe, mutyaza amatwi, mube maso, tugiye kuvuga byinshi kuri ginseng, byinshi ishobora gukora ku birebana n'indwara ivura n'indwara irinda. Mutese ni biki? Turaje rero tubabwire. Iyi ginseng yongera ubushake bw'imibonano y'abashakanye ku bitsina byombi. Ndaza kubivugaho cyane mu buryo burambuye, muraza kubyumva. Ginseng yongera ubushake bw'imibonano y'abashakanye, wongera ubushake bw'imibonano y'abashakanye. Ahanini iyo ukurikiranye usanga ibyo byaratumye iyi ginseng yamamara mu bihugu byinshi byateye imbere, ndetse no mu bihugu bikiri mu nzira y'amajyambere, aho abenshi batagishobora imibonano y'abashakanye. Ni ukuvuga ahanini mu bihugu byateye imbere kubera ubuzima babayeho, ahanini usanga benshi batagishobora imibonano y'abashakanye. Ndetse si mu bihugu byateye imbere gusa, kuko ubuzima ubona busigaye busa naho bumeze kimwe muri rusange, bitewe n'imihangayiko myinshi, no mu bihugu bitateye imbere cyane nawe urasanga icyo kibazo cyarabaye gikwira. Mbese mu yandi magambo, ni icyorezo ku isi. Kudashobora imibonano y'abashakanye ni icyorezo ku isi. Aha rero baravuga ko mu bihugu byateye imbere ahanini baribo badakunze gushobora imibonano y'abashakanye, iyi ginseng rero ikaba yarabaye icyamamare muri ibyo bihugu, ngo bitewe n'uko imihangayiko yabaye myinshi kuri bamwe,
abandi nabo bakaba barabaye imbata zo kunywa itabi ndetse n'ibindi bisindisha n'ibiyobyabwenge muri rusange. Ibi byose biragenda bikibasira ubushobozi bw'ubwonko bushinzwe, no kuvuga akumba k'ubwonko gashinzwe kugenzura no gushyira kuri gahunda ibirebana n'imibonano y'abashakanye. Maze noneho rero, kubera ko ubwonko buba bwashegeshwe, izi ngingo zishinzwe imibonano y'abashakanye bugacika intege bitewe n'ibintu bitandukanye twavuze: ibiyobyabwenge, ibisindisha, itabi ndetse n'imihangayiko y'ubuzima tubayeho. Hanyuma noneho bigaca intege ya myanya ishinzwe imyororokere, ugasanga rero biteje amakimbirane akomeye cyane ndetse n'imvururu mu miryango myinshi. Bamwe hakabaho habaho kurwana, gukubitana, gukomeretsanya, guhohoterana n'ihohotera rikazamo, ndetse bamwe bakaba babikurizamo no kwicana cyangwa se gutandukana, ingo zigasenyuka. Rero ugasanga gatanya zaje mu miryango myinshi bikomotse kuri kwa kudashobora imibonano ku mpande zombi, haba ku mugabo haba no ku mugore. Ginseng rero ikaba ikemura ibyo bibazo bitewe n'ubushobozi bwayo n'ubukungu bwayo, kuko ni ikimera gikungahaye cyane kuri byinshi turabibona. Ginseng ikaba ikungahaye ku myunyu ngugu myinshi harimo nka zinc ndetse na soufre na germanium ndetse n'uwitwa manganese na calcium. Ubwo rero bitewe n'uko mu myunyu ikungahayemo harimo nka zinc, birumvikana ko itunganya ubwonko igatunganya n'ingingo zishinzwe imyororokere. Ikaba ifite na vitamini nyinshi, ariko harimo by'umwihariko nka vitamini B ya mbere na B ya kabiri ndetse na B ya gatandatu, niyo bita biotine, ni ukuvuga vitamini H cyangwa se H, yayindi igaragazwa n'inyuguti ya H cyangwa se H. Iyo bita biotine rero nayo ikaba ibonekamo, ndetse nanone kikagira n'imisemburo mvuzo yo ku rwego ruhanitse, ni ukuvuga ginseng nyine. Iki kimera kikaba gishobora gukura kikageza muri santimetero zigera muri 20 kugeza kuri 50 hejuru y'ubutaka. Ni ukuvuga kiba gifite igice kiri munsi y'ubutaka, ariko kikaba gishobora no kuzamuka hejuru y'ubutaka kikageza muri santimetero hagati ya 20 na 50, maze kikagira na ya nguri rero iba mu butaka, ari nayo ikunda gukoreshwa cyane. Umuzi w'iki kimera bita ginseng ukawupima hagati ya santimetero 15 na santimetero 20. Muri rusange rero kubagikoresha akaba ari ugukoresha hafi garama imwe ya ginseng ku munsi, garama imwe gusa ya ginseng ku munsi, ubwo kubakunda kugikoresha. Turareba byinshi birambuye kuri ginseng rwose muhumure nta kibazo. Ginseng hakaba habaho n'ibinini byayo, ubwo bakakubwira uko wayikoresha, ariko ibinini byayo ni bya bindi by'umwimerere bikoze mu buryo bw'umwimerere, ni ukuvuga food supplement cyangwa se inyunganiramirire. Ntabwo wajya mu mafarumasi ngo upfe kubona ibi binini nyine bya ginseng, ubikura mu maguriro y'inyunganiramirire cyangwa se food supplement, supplement cyangwa se complement alimentaire. Ubwo utwegereye twakurangira uburyo wabibona birumvikana. Akamaro rero ka ginseng kakajya kwigaragaza gatinze, gashobora kwigaragaza gatinze, ni ukuvuga babandi bashaka bya hwihwi byako kanya, ukaba ushobora gusanga wenda bacika intege vuba. Hari igihe rero akamaro ka ginseng gakunda kwigaragaza gatinze, ariko kakagenda karushaho kuzamuka ku buryo gatangira kwigaragaza nka nyuma y'ibyumweru 2 cyangwa 3. Ni ukuvuga ushobora gukoresha iyi ginseng icyumweru kikarangira, 2 bikarangira, 3 bikarangira itaragaragaza umusaruro kuri wowe, ariko nyuma y'ibyo by'umweru gatangira kugaragaza ubushobozi ndetse bukagenda buzamuka kugera ubwo rwose bikemura ikibazo cyawe burundu. Ni byiza rero kuyikoresha hafi amezi agera kuri 2 cyangwa 3 akurikiranye, ukajya unyuza mu kwezi kumwe cyangwa se andi mezi 2, hanyuma ukongera ukabikoresha. Ni ukuvuga gufata ginseng ukayikoresha kuri ya gahunda ya garama imwe ku munsi, noneho rero ukarangiza amezi 2 cyangwa 3, kuko twabonye kwitangira kwigaragaza mu bushobozi gutanga umusaruro nyuma y'ibyumweru 2 cyangwa 3. Ayo mezi 3 yashira ukongera ukanyuzamo ukwezi kumwe cyangwa amezi 2 ukongera ugatangira ukayikoresha ya mezi 3 nanone. Ginseng muti yabikora ibiki byinshi muri make icyo kimera cy'igitangaza gikora ibitangaza mu mubiri w'umuntu. Ginseng
yongera imbaraga mu mubiri muri rusange, ntabwo ikora kuri ya myanya myibarukiro gusa, ahubwo muri rusange yongera imbaraga mu mubiri ndetse ikarinda ikanavura umunaniro. Ni ukuvuga ngo irinda umunaniro ku bamaze gufatwa n'umunaniro wa busanzwe, waba n'umunaniro w'ikirenga ikawuvura. Kandi nanone ntikangura umubiri nk'icyayi. Ni ukuvuga icyayi iyo kinyoye gikangura umubiri, ikawa igakangura umubiri, mbese nibyo bita excitant. Ginseng yo ntabwo ikangura umubiri nk'icyayi. Ku impamvu mvuga ngo twayigereranije n'icyayi, nuko hari n'uburyo bajya bakoramo coffee, ni ukuvuga ikawa ariko ikintu kimeze nk'ikawa. Ni ukuvuga bakora ikawa bagakuramo cafeine bakoresheje ikoranabuhanga rigezweho rikomeye cyane nka ririya bita nanotechnology, ndetse n'andi makoranabuhanga ahambaye cyane agezweho. Noneho bagafata ikawa bagakuramo cafeine kuko ariyo yangiza umubiri, noneho rero ikawa igasigara ari ikinyobwa kidashobora kwangiza umubiri, bakavangamo na ginseng. Iyo kofi rero bakoze bavanzemo ginseng ikaba idakangura umubiri. Iyi ginseng rero ikora n'ibindi byinshi. Ginseng ikoresha umwijima neza, igatuma umwuka mwiza duhumeka wa oxygene ugera mu mubiri neza, ndetse na proteine bigakoreshwa neza n'umubiri. Muteze ginseng ibindi ikora ni ibiki? Ginseng yongera imisokoro yo mu magufwa, cyane cyane ku muntu wavuye amaraso menshi. Ni ukuvuga babandi bakomereka cyangwa se akava imyuna akagira akaga ndetse n'ingaruka z'uko yavuye amaraso menshi, iyi ginseng iramufasha. Ku bwonko rero, ku bwonko ginseng hakora ibitangaza bikomeye cyane. Irinda ubwihebe n'agahinda, ikaba yongera ubushobozi mu mikorere y'ubwenge, igatuma umuntu ashobora kwimbika mu byarimo, akagira icyo bita concentration, ndetse agafata no mu mutwe agashobora no kwibuka. Ibyo bita concentration no gutera memoire gukora neza. Ni ukuvuga igihe uri gukora ibintu ugashobora kwikonsantra neza rwose, ginseng bigufashamo. Hari igihe ukora ukiga ukagira ute ukumva rwose concentration yanze pe gushikama mu byo urimo bikakunanira, none ugasanga utaye imirimo yawe vuba, ibyo wari urimo bivuyemo vuba. Abantu bateye batyo rero ginseng irabafasha. Ginseng irwanya imihangayiko ndetse n'umunaniro w'umubiri n'uwo mu bwenge. Irwanya imihangayiko, abantu bananirwa ku mubiri n'abantu bananirwa mu bwenge irabafasha cyane. Yongera imbaraga mu mvubura ya hypophyse, ginseng ikaba yongerera imbaraga imvubura ya hypophyse ku rwego ruhanitse cyane, ndetse ikaba ishyira kuri gahunda nziza imikorere y'umutima ndetse n'imigendere y'amaraso. Ubwo abantu bafite ikibazo cya hypertension na hypotension, umuvuduko w'ikirenga cyangwa se umuvuduko uri hasi w'amaraso mu mitsi, abo ngabo ginseng iri mu byabatabara cyane. Ku rwungano rw'imyororokere rero, ku birebana n'urwungano rw'imyororokere muri rusange, ginseng yongera ubwinshi bw'imbuto za kigabo. Ni ukuvuga intangangabo irazongera ubwinshi bwazo, kuko hari abantu baba wenda kubyara bidashoboka abagabo bikomotse ku ntanga nkeya ziboneka mu mujago. Noneho rero wajya kwa muganga bagukorera ibizamini bakakubwira ngo intanga zawe ni nkeya, ntabwo zigeze ku mubare usabwa cyangwa se umubare ukwiye. Abo ngabo rero ginseng irabafasha, yongera ubwinshi bw'imbuto za kigabo mu gihe cy'imibonano y'abashakanye, kuko yongera n'imisemburo ngengamubiri ibishinzwe, no kuvuga za hormone, imisemburo ngengamubiri ishinzwe kongera intangangabo cyangwa se imbuto za kigabo. Icyo gihe ginseng rwose abafite icyo kibazo irakibuyakemurira. Ku mugabo, ginseng yongera ubushobozi bwo gukora imibonano y'abashakanye, ndetse ikamushoboza kuyikora igihe kirekire, babandi bagira ikibazo cyo kurangiza vuba, abo ngabo ginseng irabafasha. Hari n'ababa barabitewe wenda no gukunda kwikinisha, ahangaha umuntu akaba atabura gutanga umuburo ko kwikinisha ni ikintu gitera kaga gakomeye cyane. Bakunda kubikora n'abantu b'abasore, urubyiruko, ariko mujye mumenya ngo muri kwiyemukira, byica ubwonko ku rwego ruhanitse, umuntu akagira ubwo ahinduka nk'ikimara, nk'ikintu cy'ikisazi, kimuza gitereye aho ngaho, ubwenge rwose bukazaharira.
ndetse bikanagira n'ingaruka ku birebana n'imibonano y'abashakanye mu gihe cyazaza igihe uzaba umaze kubana n'uwo mwashakanye. Rero aba bantu bagize izi ingaruka abo ngabo ginseng irabafasha, ni ukuvuga ngo ku mugabo yongera ubushobozi bwo gukora imibonano ikamushoboza kuyikora mu gihe gihagije ndetse n'inshuro bisabwa mu cyumweru. Ni ukuvuga hari n'abantu bijya bishoboka ko yamara n'ukwezi n'amezi abiri n'amezi n'atatu cyangwa arenga nta bushake afite bw'imibonano. Abo ngabo rero kandi wenda mu cyumweru yasabwaga kubikora inshuro imwe cyangwa ebyiri, ubwo rero abo ngabo ginseng ibongerera ubushobozi ndetse nanone ikanoza imibonano y'abashakanye ikagenda neza mu yandi magambo. Ubwo mu yandi magambo nko mu gifaransa nibyo bita la fréquence et la qualité d'érection. Abo ngabo ginseng irabafasha cyane, ni ukuvuga ngo yongera umuntu kuba yagira fréquence ihagije ndetse na qualité d'érection ku buryo uhagije ibibazo bigakemuka. Naho ku mugore, ku muntu w'igitsina gore bo, kuba igitsina gore ku mugore, ginseng ibongerera ubushake bwo kubonana n'abagabo babo. Ubwo ngubwo murumva ko ibakemura ibibazo bikomeye cyane kuri benshi ngo zigenda zisenyuka bitewe n'ubushake ndetse n'ububobere abo ngabo bo bwabuze. Ginseng ni kimwe mu byo mu bishobora kugufasha, ariko nanone hari n'ibindi tutaravuga ahangaha wenda muri aka kanya, ariko abantu batwegereye dushobora kubaha inama zifatika nyinshi tukabarangira n'ibindi bashobora kujya bagenda bakombina na ginseng noneho ibibazo bigakemuka. Ubwo rero ginseng iri mu byongerera ubushake bw'imibonano ku bantu b'igitsina gore, noneho rero abantu bakaba bagomba kubyumva neza, ntabwo ari ikiyobyabwenge, ntabwo ikora nka ya miti y'ibiyobyabwenge nka za Viagra ndetse n'ibindi, kuko tuzirikana ko hariho ibyitwa za Viagra naturel. Viagra naturel ubwo na ginseng irimo, kuko uyu ntabwo ari umuti wo mu mafarumasi, nta nubwo ari n'ikiyobyabwenge nka za Viagra, ahubwo ni umuti ushobora gukoresha mu rwego rw'umwimerere ikakugirira akamaro. Rero ntabwo ginseng ari ikiyobyabwenge gikangura iruba ry'abantu, ahubwo inoza imikorere y'imyanya myibarukiro, ikongera ububobere, ikongera ubushake ku bitsina byombi, noneho rero ibintu bikagenda neza, ingo zikongera zikubakwa. Ku birebana na Viagra naturel nari mvuze, uretse wenda ginseng hari n'ibindi ushobora gukora nko gufata pasteke cyangwa se watermelon, kiriya gihaza kiribwa kitabanje gutekwa, ukaba wagisya ukagisyana n'inkeri, hanyuma ukaza gushyiramo na katangawizi gakeya, ugashyiramo n'indimu, ukaba washyiramo n'ubuki. Icyo kinyobwa ni cyiza cyane mu gukangura no kongera kunoza imikorere myiza y'ingingo zishinzwe imyororokere, haba ku bagabo haba no ku bagore, noneho ukaba wigiriye neza. Wabona na ginseng rero wayikoresha mu mwimerere wayo, wayikoresha ari bya binini nabyo by'umwimerere, food supplement cyangwa se inyunganiramirire, ubwo ukaba wigiriye neza cyane, hanyuma ubwo ubuzima bugakomeza. Ginseng kandi navuze ko irwanya umunaniro w'umubiri n'ubundi, ikawongerera imbaraga ku banyantege nke baba bakirutse vuba, ni ukuvuga abantu barwaye indwara z'ibikatu zikabazahaza bahuye n'ubuzahare, abo ngabo ginseng irabafasha cyane. Ndetse n'abaheruka kubagwa, babandi bajya barwara indwara zituma babagwa, igihe umaze kubagwa umaze gukiruka, biba byiza ko mu byo wakoresha kugira ngo ugarukane ubutaraga bw'umubiri wajya ukunda gukoresha ginseng. Ahandi ginseng ishobora gutabara, ahandi ishobora gukora, ni nko ku bantu bahangayitse bafite ikibazo cy'imihangayiko, abantu bafite ibibazo by'indwara zo mu gifu, indwara z'amara, ndetse n'abantu bakunda kuribwa umutwe w'uruhande rumwe, n'abarwaye ubuhima cyangwa se asima. Ubu muzi ko indwara y'umutwe nayo ari indwara izahaje abantu benshi, iyi ginseng nabo irabafasha ku barwaye umutwe. Ndetse n'abafite umutima utera nabi, abafite umutima utera uhumbaguza, abangaba nabo bashobora kwifashisha ginseng na birabatabara. N'abandi nabo bafite umunaniro wo mu ntekerezo, abafite ubwihebe, abafite intimba, ni ukuvuga babandi baba rwose bafite intimba, umubabaro w'ikirenga, abangaba rwose ginseng irabafasha. Abantu bakunda kubura ibitotsi nabo ikabibatabara, ikabagirira neza. Abantu bakunda kuryama ntibasinzire nijoro, abo ginseng rwose irabatabara. Iyi ginseng ikaba ari ingenzi cyane ku banyeshuri, ahanini igihe bari mu bizamini. Ginseng rwose yayibonye ni nziza cyane, abanyeshuri bari mu bihe by'ibizamini ginseng irabafasha.
ubwo uramutse ubonye ibinini byayo ukabikoresha, ni byiza kubategurira, kubashaka gutegurira abana ibizamini bashobora kuyifashisha, kuyifashisha, ndetse abatugana bo tukaba tubarangira n'izindi nyunganiramirire zishobora gufasha abana babo igihe bitegura ibizamini by'umwihariko nk'ibizamini bya leta n'ibindi bizamini bashobora kuba bakeneyemo kwiga bagafata mu mutwe kandi bakibuka. Ubwo harimo nk'inyunganiramirire ziba zikungahaye ku byo bita acide gras omega. Ubwo izo za omega ziri mu bintu bifasha ubwonko gufata mu mutwe ndetse no kwibuka, kutibagirwa ibyo wize. Ubwo hari nka omega 3, omega ya 3, omega ya 6, omega ya 8, ya 9 n'izindi. Ubwo hari inyunganiramirire ziba zikungahayeho, abo ngabo rwose turabafasha tukabarangira, noneho bakaba bayikoresha bakora kombinezo hamwe na ginseng, ndetse n'ibiribwa nabo byo bashobora gukoresha ku bantu bitegura ibizamini, ni ukuvuga nk'abanyeshuri. Ahangaha tukaba tutabura kubagira inama nziza cyane. Ubwo icyo gihe ufata nka salade y'igitunguru cya onyo, cya kindi gitukura, uragikatagura ugakatiraho indimu, ugashyiraho akayiko gato k'ubuki, ugashyiraho n'ibiyiko bibiri by'amavuta y'ibihwagari. Mvuze amavuta y'ibihwagari, ntabwo ari ayayerayo, ahubwo ukoresha ay'ibihwagari igihe uri kubikoresha mu rwego rwo gushaka kwitegura ibizamini, kugira ngo ujye ushobora gufata mu mutwe ndetse no kwibuka neza ibyo wize. Ubwo rero niyo salade y'igitunguru cya onyo, ukatiraho indimu, ugashyiraho akayiko gato k'ubuki, ugashyiraho ibiyiko bibiri by'amavuta y'ibihwagari. Ibyo bifasha abanyeshuri kwitegura ibizamini, bikabafasha kwiga neza bagafata mu mutwe, ndetse bakashobora no kwibuka n'ibyo bize. Ubwo rero ni mu gihe cy'ibizamini, n'abandi bose bashaka gutyaza ubwenge bwabo kugira ngo bushobore gufata neza no kutibagirwa. Iyi ginseng ikaba irinda umubiri gusaza imburagihe, igafasha abafite umuvuduko muke cyangwa se uw'ikirenga w'amaraso, ikongera amaraso. Ni ukuvuga ngo umuvuduko iwugarura ku rugero rwiza, abafite umuvuduko w'ikirenga ikawumanura hasi, abafite umuvuduko uri hasi ikawuzamura, amaraso akagenda ku rugero rwiza. Ubwo rero yongera n'amaraso, by'umwihariko ku bahuye n'ikibazo cyo kuva cyane no kubatanze amaraso afashishwa indembe kwa muganga. Abo ngabo kugira ngo bagarure amaraso mu buryo bwihuse bashobora gukoresha ginseng, ndetse n'abavimyuna n'abandi bose bashobora kugira ikibazo cyo kubagwa, n'abandi bashobora guhura n'ingorane nk'impanuka zishobora gutuma uva amaraso y'indengarugero. Iyi ginseng ikaba ikora n'ahandi kuko irwanya imivurungano mu myanya myibarukiro, haba ku bagabo haba no ku bagore, twabivuze mu buryo burambuye. Kuko irwanya intinyi, ni ukuvuga ku bagore, b'abagore barwara indwara yitwa intinyi yo gutinya abagabo, abo ngabo nabo irabikosora rwose bikajya kuri gahunda nziza, ndetse ikarwanya n'ubugumba haba ku bagabo no ku bagore. Twabisomye muri mugira Bibiliya mu kuva igice cya 23, umurongo wa 25 n'uwa 26, ko Imana izakura indwara hagati muri twe, ngo mu gihugu cyawe nta uzagumbaha ndetse nta uzavamo inda. Ubwo rero bimwe kimwe mu byo Imana idutabaza kugira ngo ibyo ngibyo bikure hagati muri twe ni ginseng, ikimera gitangaje, ikimera gikora ibitangaza ku buzima bwacu, ku mpagarike zacu, ku bwenge bwacu, ikaba yadufasha kuberebana n'imikorere myiza y'impagarike zacu ndetse n'imikorere myiza y'ubwonko bwacu. Ku bakunda gusoma rero, kuri babandi bakunda gusoma, ntabwo twaragiza tutabarangiye aho bashobora gusoma nk'igitabo cyitwa Santé par les plantes médicinales, ku rupapuro rwa 300 bazabihasanga. Santé par les plantes médicinales, aho ngaho muzabihasanga. Murabona rero ko Uwiteka yatugiriye neza akaba yaraduhaye ibimera, agatanga umwana wayo akaducungura, amaraso yakava ku bwa benshi kugira ngo dukizwe ibyaha, ariko n'imibiri yacu nayo ikire, kuko ntabwo Imana yifuza itwifuriza ko tubaho turwaragura hano muri isi ngo tube abazahare b'indwara. Ngo rero dukomeze kubana n'Uwiteka, dukomeze kumwubaha nk'uko twabibonye mu kuva igice cya 23, ngo tuzumvire marayika Imana izadutumaho kugira ngo Imana nayo ikure indwara hagati muri twe, ngo twumvire amategeko yayo, noneho nayo iduhe ingororano nziza isudusoreza amasezerano yayo yo gukura indwara hagati muri twe. Mureke rero dukomeze kuyubaha no gusabirana hirya n'ino kugira ngo Uwiteka akomeze abane natwe. Iherezo ry'ubutumwa bwiza bw'amarayika wa gatatu. Nyuma y'icyo gihe
cy'ubwo butumwa imbabazi zizarangira. Yajwijyahoraga yenda enda abanyabyari zaceceka. Bazatangira kwibuka gushaka intumwa zababwirije za zindi bajaga bahinyura nyamara igihe cyabo cyarangiye. Icyo gihe kitari cyagera nimwitabire ijwi ribakura nirya Yesu ribahamagara ngaho nimuze mubona ubugingo. Bazatangira kwibuka gushaka intumwa zababwirije za zindi bajaga bahinyura nyamara igihe cyabo cyarangiye. Icyo gihe kitari cyagera nimwitabire ijwi ribakura nirya Yesu ribahamagara ngaho nimuze mubona ubugingo. Nyuma yo kurangira kw'imbabazi benshi bazasubiranamo bati imwatubwiye ibyikigiye none dore turarimbutse. Mwajaga muvuga babatubwira arabigisha bibinyoma. Mutubwira yuko izo nyigisho ari zubaka zaturimbuza. Nyuma yo kurangira kw'imbabazi benshi bazasubiranamo bati nimwatubwiye ibyikigiye none dore turarimbutse. Mwajaga muvuga ngo batubwira arabigisha bibinyoma. Mutubwira yuko izo nyigisho ari zubaka zaturimbuza. Bamwe bazatangira kwibuka gushaka intumwa zababwirije za zindi bajaga bahinyura nyamara igihe cyabo cyarangiye. Icyo gihe kitari cyagera nimwitabire ijwi ribakura nirya Yesu ribahamagara ngaho nimuze mubona ubugingo. Bamwe bazatangira kwibuka gushaka intumwa zababwirije za zindi bajaga bahinyura nyamara igihe cyabo cyarangiye. Icyo gihe kitari cyagera nimwitabire ijwi ribakura nirya Yesu ribahamagara ngaho nimuze mubona ubugingo. Benshi bananiwe kwihitiramo maze bashira ibyiringiro byabo mu biganza by'abigisha babo kandi nta bugingo bafite. Bazamenya neza kwibeshya kwabo batanguranwa mu buvumo. Icyo bitari bya zora nshuti
fata umwanzuro wihitiremo. Benshi bananiwe kwihitiramo, maze bashira ibyiringiro byabo mu biganza by'abigishwa babo kandi nta bugingo bafite. Bazamenya neza bibeshya kwabo, batanguranwa mu buvumo. Ibyo bitari bya sora nshuti, fata umwanzuro wihitiremo. Bamwe bazatangira kwibuka gushaka inuma zababwirije, za zindi bajaga bahinyura, nyamara igihe cyabo carangiye. Icyo gihe kitari cyagera, nimwitabire ijwi ribakura, nirya Yesu ribahamagara, ngaho nimuze mubone ubugingo. Bamwe bazatangira kwibuka gushaka inuma zababwirije, za zindi bajaga bahinyura, nyamara igihe cyabo carangiye. Icyo gihe kitari cyagera, nimwitabire ijwi ribakura, nirya Yesu ribahamagara, ngaho nimuze mubone ubugingo.